Yizeye ku kagare ke, arakanyonga neza, arimo aragafeelinga neza neza. Murabona yuko igare ari ibintu bye. Uyu munsi rero turi buze kugirana ibiganiro byinshi byinshi bikomakomeyemo, ariko byiza nanone bifasha abakunzi be, kuko muramuzi cyane mu bintu by'amacomedy. Yakinnye amacomedy menshi atandukanye. Yes, turabasuhuje mwese aho muherereye, abari iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru ndetse n'umujyi wa Kigali, tutibagiwe abari muri East Africa, abari i Burayi, Aziya na Oceania, badahwema kutwereka ko turi kumwe umunsi ku wundi. Turi kumwe na Papa Mucyo. Papa Mucyo ni umuntu mumenyereye cyane mu bintu bijyanye n'amafilime cyangwa ibintu bijyanye n'amacomedy. Uyu munsi rero abantu bifuje ko twamutumira tukaganira, turi kumwe rero. Papa Mucyo, uyu munsi noneho udufitiye iki? Nk'umuntu wari usanzwe akina ibintu by'amacomedy, udufitiye iki muri iyi minsi? Icyo mbafitiye ni uko mu minsi iri imbere hari izindi comedy igiye gutangira gushootinga. Channel yanjye bari barayibye, manager ahita ajya hanze, ni manager wayibye. Birumvikana, manager yikwibiye channel, ukina amacomedy, ukora ibintu bidasanzwe, abantu benshi batangiye kujya bakumenya ku izina rya Papa Mucyo, nawe natwe twakumenyeye. N'uwatubwiye atubwiye ati: "Turabaha nimero muhamagare wita Papa Mucyo, muri umusanga aha n'aha, niho akorera." None uyu munsi rero twahageze, hari icyo ugomba kwereka Abanyarwanda kugira ngo babone nubwo channel yawe bayitwaye ariko ugihari n'impano igihari. Ni ibiki udufitiye noneho ku buryo Abanyarwanda bavuga ati: "Uyu mwana wacu kabisa"? Watangiye ryari? Natangiye mu mwaka wa 2019, nsa nk'ubihagarikije 2023, nsa nk'ubiretse. Manager ahita ajya hanze, abo ko bo twakoranaga barakomeje barakura. Ariko wowe none udufitiye iki? Ni iki wabwira abantu kugira ngo bakomeze bumve yuko ugihari? Ibyo mbafitiye ni byinshi, ibyo nari maze iminsi mpanga ni byinshi. Icyo nababwira cyo ni ukunyitega. Noneho uradukubita icyo bita iki? Akamenamutwe? Akamenamutwe. Ni akamenamutwe noneho eh? Munyitege, nzanye amahane ateye ubwoba. Uzanye amahane ateye ubwoba. Kabisa. Papa Mucyo ni muntu ki? Papa Mucyo yaciye mu buhe buzima n'ubwo bwana bwe? Biragoye ko ababyeyi bashobora kwemera yuko umwana ajya gukina ibijyanye n'amafilime cyangwa ibintu bya comedy. Ni gute wabyitwayemo mu bwana bwawe? Mucyo yari umwana uri sharp, aza kugira umumanager w'igisambo. Ubu nari kuba ngeze kure nanjye mfite channel yanjye irenze. Nari ndi umwana uri sharp kabisa, nkora ibintu bikanyurwa n'abantu, ibintu bisobanutse. Ababyeyi bakurekuraga mu buhe buryo ko wari umwana? Wadusobanuriye ko wari ufite imyaka cumi n'ingahe? Nari mfite imyaka 14. 14. 14 wagenda gute, ko tuzi ko gushootinga bifata akanya n'igihe? Nariyibaga muri weekend, mvuye nko ku ishuri nko kwa gatandatu, tukajya gushootinga mu mugoroba, nkaba ngarutse nkakora twa turimo tuba dusabwa two mu rugo tw'abana, nkadukora, nkabasaba agahushya, nkababwira ko ngiye kwiga hari ibyo nigiriyemo. Manager wanjye ubu yagiye hanze, ni nkeka ko ari we wayijyanye. Barayinyibye, ubu nta kintu na postingaho, ariko mu minsi iri imbere mbijeje ibintu bikomeye. Birumvikana, Papa Mucyo kabisa. None se narakubonye, mbona utuvidewo twawe ari utuntu twiza turyoheye amatwi y'abantu, kutureba ari ibintu biryoshye. Turiya tuntu wari waduteguraga gute? Turiya tuntu ukuntu naduteguraga, nabaga ndi nko mu rugo, nkahita mvuga ati wajya gushootinga comedy, nkahita ngenda ako kanya. Nabaga ndi kumwe n'abandi baturanyi b'abana, tukajya tujya gushootinga, tugira amahirwe tubona manager, nubwo yatubereye igisambo, ubu yarayijyanye ari hanze. Hey. None se ukimara kumenya ngo manager yarayijyanye, wowe wabyitwayemo ute? Nta kindi nabyitwayemo, nanjye nahise ncika intege, mba mbiretse, ubu mugiye mu bindi. Muhugiye mu bindi. Ubu bateye indi ntambwe, ntabwo bikiri nka mbere. Abo twakoranaga mbere bateye indi ntambwe rwose. Ejo bundi baze yuko nabatse na collabo bakayinyima, banyimye collabo. Urumva bateye imbere byatari kukurenza, kuko wowe waragiye. Igihe mfite imyaka 14 mba mbiretse, batwiba channel, nicara nk'imyaka 2 nari gukora, nkeka yuko. Mu minsi iri imbere nzaba ndi gukora nanjye ibyanjye. Noneho twitegure ko ugiye kutuzanira akamenamutwe. Munyitege kabisa, nzanye amahane ateye ubwoba. Uravugisha ukuri? Ndavugisha ukuri. Uraje, uraje. Wallahi mbafite ku mutima, ntabwo Uriyizeye kabisa. Ariko ntacyo, ntabwo muri sosiyete abura, nta muntu ubura imbogamizi. Barambangamiye, ariko ntacyo, nanjye mu minsi iri imbere ndabiteze. Ndabiteze kabisa. Ajya papa mugeze mu mukiri, amazina yawe nyakuri ni aya? Banyita Manzi Albert, navukiye mu mujyi wa Kigali, nta bindi, ni ibyo ngibyo Ubwo rero kabisa. wavukiye mu mujyi wa Kigali, ibintu byo gusyagura bibi. Ibintu byo gusyaga urumva ntabwo yaba Oya, atabizi. ntabwo mbiziho, cyakora nabonaga ababikora. Ntabyo nziho kabisa, naba nkubeshye. N'abashuti bawe ntabwo uzi ko ari akana nabonaga bakundaga kuvuga ngo gusyaga. Ntabwo wababura abo bansigaga mu rugo. None se shoot, ukimara kumva ibintu by'amashoot utangiye kubijyamo, wumvaga biza kugira akahe kamaro? Ntabwo numvaga ko byangeza hejuru cyane. Byari nk'ibintu byo kwishimisha. Ariko ukimara gusobanukirwa, kuba wafungura channel, kuba wageza ku bantu bagukurikira utuntu tunejeje, wumvisha ari ibintu mbega biguhaye promotion? Byabanje kumpa support bwa mbere, ngenda nca muri karitsiye bavuga ati: "Dore wa mwana ukina comedy," ibiki n'ibiki. Ibyo bintu nkaza nabyifashe neza cyane, ndabyishimira. Nuko nguko tugezemo hagati, manager baduhemukiye gutyo, abandi cyakora ntabwo abandi twakoranaga bo bicaye, ni nk'aho ari njye wadindiye nkicaramo gatoya. Ariko abo twakoranaga bo baracyari gukora. Birumvikana. Hari nk'uwitwa Sharifu, ari gukora comedy cyane, ageze hejuru. Buriya Sharifu murazana, njya mubona, njya mukurikirana, mbona ari umuntu kabisa uri ku ntera ndende kabisa. Sharifu arakora cyane. Natwe wenda ko ari uko ubu umuntu aba atabihaye akanya, naho Imana yari uwo Sharifu n'ubundi yari uwo Sharifu nuko nabo ejo bundi naje gusanga yarahindutse, nagiye kumwaka collabo arayinyima, ariko nanjye ubu ngiye gukora izanjye, ngiye gufungura channel nshyashya. Abanyarwanda bakwitega, uri kumwe rero na Kimasa, Kimasa. Ah, Kimasa de. Ukuntu wameze, twaganiriye numva arimo arifuza ko yakubera manager. Kimasa Oya, yamubwira nabyishimira. Ariko ntabwo rero, oya, kuba namubera manager byo ntago mbitindaho cyane. Urumva ko ntawanga iterambere kandi nta n'uwanga ibyiza. Ya, kuba namubera manager byo simbitindaho kabisa. Iyo nyiturano n'uwo.